twese twari twumiwe twibaza ukuntu inyamaswa zikunda abana babo, ariko umubyeyi akaba adashaka umwana we ndetse afite n'ubumuga bwo kutabona. Twari turi kwibaza aho impuhwe z'uwo mubyeyi zari zagiye kugira ngo yoherereze umwana we yatazi nta cyizere cyo kugera yafite. Nge Ruzirampuhwe nibajije ijambo imbabazi igisobanuro rifite mu buzima bwa muntu, ariko nibuka ko Munyana atigeze azisaba. Gusa nanone ni mu gihe yari kuzisaba ate kandi ari umwere. Nanyujije amaso mu bari aho mbona buzuye agahinda, ari nako buzuye amatsiko y'urwo rugendo Munyana yari atangiye. Icyifuzo cyanjye cyari uko yahura na Ntwari akamwibagiza agahinda k'iminsi yose yari ishize ndetse akamuhoza amarira yabaye umugeze agacimika kuko ku mutima we. Munyana yamenye ko amatsiko yacu akiri yose, nuko arakomeza ati nta kindi cyari kiri mu maso yanjye uretse umwijima, ariko nakurikiraga amajwi n'impumuro y'ibintu bimwe na bimwe nsanzwe nzi. Nateraga intambwe ntoya cyane nubwo nari maze gukora urugendo rw'igihe kirekire, ariko impumuro yo mu rugo nari nkiyumva. Nanyuze kuri aho abandi bantu batanyura kuko nari mfite ubwoba bwabo. Buri gihe ntihaburaga umuntu ushakisha impamvu ingeza ku rupfu. Nari igicibwa mu myumvire y'abaryama benshi cyane, kubahunga bwari bwo buryo bwiza bwo kubana nabo. Hari igihe guhunga aba ari cyo gikorwa cy'ubutwari uzabwira abana bawe. Muri utwo dutambwe twanjye duto duto ngenda nk'abakaba, ubwoba ari bwinshi cyane nisanze inzira nari ndimo iri kunyerekeza mu gashyamba. Amajwi y'inyoni zo muri ako gashyamba niyo yamenyesheje ko nkiri hafi y'iwacu, n'ukuntu nari naniwe maze umwanya munini ndi kugenda. Nahise ncika intege nicaraho agahinda kege ku mutima wanjye ku nkingi y'amaganya, nuko ndibwira nti iyo aba nareba agasimba mbaye igicibwa iwacu. Simba naranzwe na mama, simba ndi kuzira icyaha cy'abandi, simba nikoreye utwangushye ngana iyo ntazi, simba nyura mu dusibanzira mpunga abanzi, simba nyura mu dusibanzira mpunga abantu bagenzi banjye. Iyo abo narebaga bucura bavuga nikuza bankunda, kanyandiko ntiyari kuncira imanza ndenganya, cyizere nanjye mbamukwiriye. Iyo aba narebaga nayobora abandi batabona, nabasha gutandukanya amabara nakunda nanjye nkakundwa, najya njya ku rugamba nanjye nkazaba intwari. Iyo aba narebaga ubu mba ngeze muhira mvuye kuvomera mama, ubu mba maze kubohera mama ikirago, ubu njye na bucura tuba tumaze gukubura imboga yacu, ubu mba mvuye gutashya nkacana umuriro nuko nkateka iwacu bakarya. Iyo aba narebaga simba nibaza uko inyoni zisa, simba nibaza uko ikanzu namba yisa, simba nibaza uko Ntwari wantwaye umutima asa, simba nibaza uko nanjye nsa. Iyo aba narebaga natanga urumuri mu mitima y'abandi, najya nganiriza izuba nkitegereza ukwezi nkagutuma kwirukana umwijima, nazabyara umwana nkamureba nkishima. Iyo aba narebaga nazabyara umwana nkamureba, iyo aba narebaga nayobora abatabona. Umutima wanjye wifuje ko amaso yanjye yareba, ariko nta kintu nifuzaga nko kumva mama nyakiriye nk'umwana we, nkagira uburenganzira bwo guteta no guhamagara umubyeyi mu gihe hari icyo mbaye, no mu gihe numva imbeho inyishe. Ibyo byari ibyifuzo byanjye, ariko nzapfa ntabonyeho. Ubwo maze kuruhuka ndongera negura inkoni yanjye yambeshyaga ko yambera amaso, nikorera umutwaro wanjye nongera gukomeza urugendo rutavaho ruzi, ntaziyomva ntaziyongana. Kuvuka ni byiza, ariko kuvuka ufite ubuzima butaziyo bugana byo ni bibi cyane. Nta kintu na kimwe cyanciraga amarenga ngo menye niba ndi kuyoba cyangwa ndi mu cyerekezo cya nyacyo, kuko umwijima wari usanzwe mu maso yanjye n'umutima wanjye nawo wari wuzuye umwijima. Icyizere cy'aho ndi kugana cyari ntacyo, inzira yarandabuye kuko amajwi y'inyoni ntabwo yari ari kuyihinduka. Ubwo nkamenya ko ntaho ndi kuva nta naho ndi kujya, umujinya n'agahinda byaranyishe, mbona ko kugenda nta cyerekezo ntacyo bimaze.
Nica yaho ndibwira nti reka ntegereze ntiharabura umugera neza uhagera nkamusaba kunyambutsa kandenza aho ngaho. Maze kwicara nibwo nabonye ko nta kintu maze kuri yisi. Nukuri ubumuga bubi nuguhuma. Niyicariye aho nyuma y'agahe gato ibyo kurya nari narasangiye n'inshuti zanjye z'abana byari bitangiye kunciramo. Inzara n'inyota nabyo biti ngo mutahe. Niba hari ikintu numvishe kijyana kikarusha inyamaswa zose gukariha yari inzara. Rimwe na rimwe nifuzaga nayo kuyibona. Nuko nkayifata nkayibaza impamvu yingezeho itajya impereza agahenge. Numvishe inzara indembeje nicira amababi y'ibiti byari aho hafi ndiriro. Sinari nitaye ku kuba hari uburozi cyangwa ntabwo. Kuko naravugaga nti n'ubundi ni hahandi aho kwicwa n'inzara wakwicwa n'uburozi byose n'urupfu. Ibyatsi byose ntibiribwa ariko ibyatsi byinshi byagutunga. Biterwa n'igihe ndetse n'igihari. Nategereje ko hari umugira neza wanyura aho hafi ndaheba. Ahubwo ubukonje buzanwa nijoro nabwo bwari butangiye kuza. Mu gihe ndi kwibaza uko ndabigenza ijoro niri nsanga aho ngaho. Numvishe hirya y'inzira hanyura abagabo babiri harimo kanyandekwe ndetse n'inshuti bavugaga nk'abasinze. Nta kabuza bari bavuye kunywa ku mata y'isuka ndavuga urwagwa. Batambutse baganira nanjye ntega amatwi neza ngo nibagera aho bishoboka mpite mbahamagara. Natangiye kumva ikiganiro cyabo. Kanyande kwavuga ati sinari nzi ko n'umubyeyi wa nikuze nawe yangambanira akajya mu ruhande rw'abandwanyi. Umugabo amwikiriza avuga ati nawe bari bamwemereye kuzaba umuyobozi niyo mpamvu. Nubwo ijwi rya Kanyande ko ryari ryagobwe kubera amazi y'isuka nari ndi kuryumva neza. Kanyande ko yavuganye umujinya mwinshi asubiza mugenzi we ati bareke bose ubu nabamenye ejo nuko bagabaho igitero. Nkabereka ko Kanyandekwe ndi umutware ushyigikiwe n'ibisekuru by'iwacu byose. Umugabo mugenzi we yahise amubaza ati ese uzabamaze iki nubafata. Kanyandekwe nta gushidikanya nta gutekereza ku mugabo mugenzi we yitse ijambo yahise amusubiza ashimangira ko ati nzabica nta n'umwe uzasigaraho kandi n'imiryango yabo izatabwa kure y'urusisiro rw'abaryama. Nuko ntangi isomo ko nta muntu n'umwe uzigera ngambanira umutware watoranijwe. Intambwe zabo nari ndi kumva ziri kunyegera. Ntangira gushaka ubwihisho ngo nkomeze numve ibyo baganira. Narakabakabye nkoze hakurya numva hari umukingo. Napfuye kuwurira kuko sinari nzi uko ungana. Muzamuka nitonze ku bw'Imana ireberera batabona. Nasanze ari hafi n'ikinga aho ngaho hamwe n'inkoni yanjye ndetse n'utwangushye twanjye. Mugende kwahagera nari ndi kumva uwo mugabo hejuru y'uwo mukingo akomeza kwinginga Kanyandekwe ngo ibyo kumena amaraso atari byiza ahubwo yazaganira n'abari bashaka kumukura ku ntebe y'ubuyobozi akababaza ikitagenda yasanga bari mukura kikosora. Kanyandekwe yari yanze kubyumva ashimangira ko agomba kugira bake yivugana ndetse agomba guhera ku bari babiyoboye. Ubwo na mama nawe yari ari muri abo. Kanyandekwe yasabye mugenzi we kumufasha agacuma karimo amata y'isuka nuko akihagarika. Natunguwe n'imvura igwa ku mutwe wanjye. Numvishe ubushyuhe bwayo n'ukuntu impumuro imeze numva n'inkari. Kubera inyota nari mfite nashatse gutegaho umunwa ariko bikanga. Kubera kutabona izo nkari zigakwira mu maso hose. Kanyandekwe yamaze kwihagarika avuga ati ndababaye. Ndababaye cyane kubona ntaho ntangira ngo nitangire ubu butaka bwacu. N'abaryama bose ariko bamwe bakaba intashima. Iyaba bari bazi ukuntu intebe ivuna cyane cyane mu gihe cyo guca imanza. Akivuga iby'imanza umugabo yahise amubaza niba urubanza rwanjye rwararangiye. Kanyandekwe amusubiza ko we n'abasaza bagitegereje ko bucura abasha kuvuga akaba ari we uzasobanurira ibintu kuko njyewe nari ndi kubihakana. Bakomeje urugendo amata y'isuka nayo abifashisha barigendera. Nasigaye aho natose numva mfite iseseme.
ariko nanone duke mu nkari za kanyande kwe twangiriye umumaro kuko iminwa yari maze kuma nategereje ko barenga amajwi yabagahera mfata inkoni yanjye ndongera nurira umukingo ntera umugongo cyerekezo banyuzemo ngira ngo nsubire mu rugo menyeshe mama ko agomba guhunga batarabica nibutse inshuti zanjye z'abana bato bari bari mu rugo numva umutima urankutse nihe intego ko mu nziriza arizo zose ngomba gusubira iwacu kandi vuba vuba natangiye kumva inyoni za nyuma zisezera isi ngo ziratashye injerere nazo zitangiye gusuhuza isi ngo ziraje nasabye ibisekuru kunyobora byibura izindi ziraza mu cyakare zisange nageze mu rugo nari nzi ko nkiri hafi yaho kuko impumuro ntabwo yari ndi kure icyo ntari nsobanukiwe nuko impumuro y'amanywa itandukanye cyane n'impumuro ya nijoro ijoro ntiryatinze naryo ryaraje numva biranyobeye inkoni sinzi iki yari ikimariye kuko ntiyari kumbera urumuri ariko napfuye kuyitwaza nti wenda nta wamenya ijoro ryansanze muri iryo shyamba buri ntambwe yose nteye nkakubita umutwe ku giti sinari nemereye gutaka kuko natinyaga ibisimba byo muri iryo shyamba umutwe wanjye wakomeje kubabara n'umutwaro undemereye nkukura ku bitugu nuko nkuramo imyenda mike nyambara ku mutwe ndayizirika neza ndinda umutwe wanjye nuko mfata inkoni yanjye ibindi mbisigaho ngo wenda nihute intambwe imwe ku yindi ijoro ntirisa n'amanywa kuko ubwoba bwaranyishe nkumva naryamaho ngeze ariko natekereza umuryango wanjye ku ukeneye imbuzi umutima ugasimbuka nkakomeza kugenda ntazi amerekezo ariko mfite kwizera urusaku rw'injerere rwambanye rwinshi nibuka ibyo muri rya shyamba nahuriyemo na ntwari nakomeje kugenda rimwe nkakumva ndi mu kayira keza nagera imbere nkagwa mu kinogo nkongera nkahaguruka nkakomeza urugendo nari nshaka kwihuta yewe byarimba nkiruka ngo igitondo kitansanga mu nzira ariko nk'impumyi sinari nemereye gukura ibirenge hasi ngo mbigeze hejuru nukuri n'akananyamasyo iyo kaza tugatangirana urugendo kari kunsiga umutima wanjye washashakaga ariko amaso atabyemera nageze aho ninjerera isinongera kuzumva ariko nkumva ndacyari mu biti ishyamba riracyari ryose nkanyuzamo nkahagarara ngo wenda mpumurirwa akayira kajya iwacu ariko impumuro y'ijoro ikanyangira ndetse n'ibiti n'ibimera byose bikarushaho guhumura cyane natunguwe no kumva ndi hafi y'umugezi utemba ndawegera nkandagiye numva ni mu mazi koko nanyweye amazi amarira nzenga mu maso agera aho ashoka ku matama kuko agahinda kari kambanye kenshi mu nzira zose nari nanyuzemo mu gitondo sinari nageze ku mugezi namenye ko nayobye kandi ndi kure cyane nta kimenyetso na kimwe cyandangira inzira natekereje imbaraga zose nataye n'ukuntu zipfuye ubusa ngira agahinda pe nibaza icyo namarira umuryango wanjye ndakibura ntangira gusabira imbabazi mama n'abo tuva inda imwe kuko kubakiza inkota ya kanyandekwe byari byanze kumva amajwi y'umugezi utemba byari biryoshye cyane pe nabiteze amatwi numva hari aho umugezi uri guturuka ndetse hari n'aho uri kugana kandi uri kumanuka ahantu runaka narahagurutse ntekereza haba ari mu rugo nkurikije uwo mugezi ndeka kongera gutekereza ko nta maso mfite ndareka umutima wanjye uranyobora nuko mfata icyemezo cyo kwerekeza aho umugezi uri guturuka nkawugenda iruhande ubwo naba ndi kuyoba icyaha kikaba ikiyandemye kuko njye nari nakoresheje uko nshoboye kose ngo ntabare abo nkunda mu ntambwe ntoya cyane nakurikiye umugezi imbeho ari nyinshi ariko sinari kuyumva kuko umutima wose wari uri kugushaka inzira ingeza ku bavandimwe banjye urugendo rwaranyorohera ariko ruratinda numva ntangiye kurambirwa kuko impumuro y'igitondo yari itangiye gusatira amazuru yanjye nagerageje kwihuta ariko amabuye ntiyabikunda kuko udukweto nari nambaye twari dutangiye kuba udushwange
Nasabye rugira ko yahagarika ibihe nk'abanza nk'agera iwacu. Niba turi nabo gupfa nkapfira hafi yabo. Nge sinari nkikunda ubuzima ariko numvaga narinda abo babukunda. Bakabubamo nibwiraga ko amahoro yabo yazatuma nanjye ngira amahoro. Nakomeje urugendo nta guhagarara umunaniro ari wose. Gusa kuko nari nkiri hafi y'uwo mugezi nisomeraga kutuzi. Ndetse nkoza mu maso ibitotsi bikagenda by'akanya gatoya. Mukanya bikongera bikagaruka na none nkongera nkoga. Narwanya urugamba rw'ibitotsi ndarutsinda. Numva nanjye mbaye intwari by'akanya gato. Igitondo nticyatinze rwagisha ntiyumvishe gusenga kwanjye ngo ahagarike ibihe mbanze njye gutabara. N'umunaniro mwinshi cyane ntega amatwi numva izo nyoni niza hafi yo mu rugo. Nari mpageze nongeye agatege ngerageza uko nshoboye ndihuta. Ngeze ku irembo numva urusaku rw'inshi ruri mu rugo. Bamwe bati niba mwarangije kwitegura muze tugende. Ubundi urugamba mu ruturekere mu rurwanwe natwe abagabo. Se wa Cyizere nawe yari aho. Na ba mama bari bamenye ko Kanyandekwe araza kubatera. Nibajije uko babimenye biranyobera nti ababona ntibabura inzira zikemura ibibazo byabo. Si nkatwe tutabona. Sinicujije imbaraga zanjye ahubwo nishimiye ko ngeze mu rugo. Nasatiriye iwacu inshuti zanjye ntoya ziba zirambonye. Zinsanganira ziruka zirampobera nanjye ndazihobera. Nuko umuto muri bati twari twakubuze tuzi ko wadusize. Nanjye nti ntabwo nabasiga kuko muri inshuti zanjye. Umukuru yafashe inkona yijugunya ku ruhande. Ubundi umwe afata akaboko n'undi afata kandi baranyobora bangeza mu rugo. Mama na nikuze baratunguwe ariko umwanya wo gutongana ntiwari uraho. Kuko wari umwanya wo guhunga. Nikuze yafashe bucura banyura mu gikari baragenda. Mama nsaba kubakurikira ndetse niko ngomba kwita kuri abo bana bato. Nkabarinda bakaguma ari bazima. Mbere yuko ngenda nabajije mama ntuje nti none se wowe urasigara hano. Yansubije nyuki nabambwira ko ibyo bitandeba ngo kuvaho nkagenda. Numvaga ntashaka gusiga mama numva ngomba kumurinda. Abana bakomeje kunkurura amaboko nuko tugishingura ibirenge. Twumva abasore bari kuza bagana iwacu biruka. Mama ati va hano uru rugamba ntiwarwana utabona. Genda utadutera umwako. Najyanye n'abana nsiga mama n'abandi bagabo bari bahanganye. Numva imihoro ndetse n'ibindi bikoresho biri kuvuza ubuhuha. Bucurana nikuze bari bageze kure cyane. Abana mbafata ibiganza ndabakomeza. Mbasaba kunyereka inzira irabasubiza iwabo. Ndetse bakareka kugira ubwoba. Icyo ntari nzi nuko imvururu zari zakwiriye ahantu hose mu baryama. Bari bacitsemo ibice bamwe bashyigikiye se wa Cyizere. Abandi bashyigikiye Kanyandekwe. Buri wese yagombaga gushaka uruhare. Bitaba ibyo ukabura abakurinda. Nawe ukabura burwanira. Njye n'inshuti zanjye twakomeje kwiruka. Amacumu n'imyambi biri kuduhusha. Abana bagira ubwoba bwinshi ntibongera gutera intambwe n'imwe. Numva barahagaze ndababaza nti ese ko muhagaze bigenze bite. Umukuru yansubije arirata ahantu hose huzuye abapfuye. Nta nzira turi kubona natwe baratwica. Narikanze numva ngize ubwoba umutima uratitira. Umubiri urakonja mbura ubwenge mbura n'amagambo yo kubwira abo bana. Nibutse ko ari njye mukuru ari njye ugomba kubaha icyizere. Nuko ndasutama ndababwira nti ibisekuru byacu bikunda abana ntabwo murapfa muhumuri. Nabibukije igihe bansanga ku giti inzara n'inyota binyishe. Nuko ndababwira nti ntimuzi ko mwasabye Imana ko ntapfa nuko simpfe. Namwe musaba Imana iraturinda tugere mu rugo amahoro. Abana n'abana bagira kwizera gukomeye barabyemeye. Nuko twese dusabira hamwe ibisekuru ngo biturinde tugere iyo tujya amahoro. Twakomeje urugendo. Inzira yose twumva imiborogo ndetse n'amarira.
urusisiro rwacu rwari rwabaye rubi cyane, ku buryo nifuje ko abo bana baba ari impumyi, amaso yabo akareba ibyo kubona njye ibyo numvaga. Ubuzima sinzi impamvu butagira inzira imwe ngo tuyikurikire, twese tujya heza. Rimwe na rimwe dukora amahitamo tuzi ko ari kutuganisha ahantu heza, twageramo hagati tukisanga twarayobye ibyo twitaga ibiradukiza bigahinduka ibyo kutubabaza. Muri iyo nzira natangiye kwibaza impamvu nafasha abana b'abandi nkabajyana kure y'umubyeyi wabo. Kubera kwikunda kwanjye nari nkiza abana b'abandi mu rugamba ntabasha kubarokora. Ntimwakumva ukuntu umutima wanjye wari umeze, numva intoki z'abana ziri mu biganza byanjye, ntashobora kubayobora ahubwo ari bo banyobora. Nubwo intimba yari iri yose, nari mfite inshingano zo kurinda ibyo bibondo nkabigeza ku mubyeyi wabo. Urugendo rumaze kuba rurerure, abana barananiwe bansaba ko turuhuka, nuko mbasaba gushaka ahantu heza aho kwihisha hatagira intwaro ibagwira. Baranyoboye banyicaza ahantu ntari kumenya, ubundi mbajya hagati nuko ndabakikira. Umuto muri bo ati ndashonje, naho umukuru ati mfite inyota. Nibutse ko aho hafi hari umugezi, ariko inzira igerayo ntayo nari nzi. Narashenguwe nuzura intimba mbonye ko mbuze icyo marira abo baziranenge. Amaganya anyegeka ku nkingi y'agahinda, amarira nayo anzenga mu maso. Kwihangana birananira, amarira ashoka ku matama. Nuko umukuru ampanagura ku itama ati Munyana ubaye iki? Sinzi icyo nari kumusubiza. Naramubwiye nti muhaguruke tujye gushaka umugezi, nuko munywa amazi. Umuto ati njyewe inzara iranyishe. Mukoraho mubwira ko nitugera ku mugezi turabona n'ibyo kurya. Nafunze ibice byose by'umubiri wanjye, imbaraga nziha amatwi, numva umugezi uri gusumira kure cyane. Nuko mbasaba ko tugana muri icyo cyerekezo. Twari turi kwihuta, bari kutubonera kure, ntabwo bari kumenya ko ndi impumyi nyobowe n'abana. Umutima wanjye wari uri gutera kurusha intambwe zacu. Iyo umutima wanjye umbera amaguru, urugendo rwari kuba rugufi. Ubwoba bwari bwinshi cyane nibaza iyo ndi kwerekeza abana b'abandi. Nuko ntibyatinze numva ijwi ry'umugezi riri kunyegera, ndababwira nti twihute nuko tunywa amazi. Twageze ku mugezi ndiruhutsa ndekura ibiganza byabo, nihuta nsanga amazi nunamye ngiye kunywa. Umukuru arambuza asakuza cyane ati oya wiyanywa. Ndamubaza nti kubera iki? Nuko baranyegera, umukuru arakomeza ati uyu mugezi si uw'amazi meza ahubwo ni uw'amazi y'umutuku. Amazi arasa umutuku. Mu gihe nyiri kwibaza ibyo ari by'amazuru yanjye yampaye igisubizo, hari guhumura amaraso. Nuko mfata amazi mu kiganza negereza amazuru, numva ni amaraso gusa. Tukiraho ikintu cyaturutse hirya kikubita mu mazi, abana bavuza induru bati dore umurambo. Abana bampungiyeho barampobera barankomeza, nanjye mpisha amaso yabo, menya ko ibyari ukurwanira ubutegetsi byivanze n'inzika bihinduka urugamba rw'injyana muntu. Nafashe abana intoki dutangira kugenda umugezi tuwutera umugongo. Uko nibaza niba mama n'abavandimwe banjye ari bazima, niko n'abana bibazaga niba umubyeyi wabo agihumeka. Nta bisubizo twari dufite ibibazo, uretse kure iki gihe kikatumara amatsiko. Uko twanyuraga mu mirambo twumvisha induru z'abari gutaka basaba ubufasha, nta kintu na kimwe twabamarira. Nibutse igihe njye na Ntwari twazaga iwacu, umuhanda wuzuye imirambo yabishwe n'inzara. None ubu bafite ibyo kurya nabwo ntibanyuzwe, ahubwo bari kumarana. Uko twari turi kugenda numvisha umwana muto ataka agira ati ndapfuye mama we. Ndabaza ntibigenze bite? Umukuru ati bamurashe umwambi. Sinabyemeye, namukozeho numva ikintu giteye mu mubiri we ntitiri ibiganza. Abana bombi batangira kurira bahamagara nyina. Nifuje kubamenyesha ko bitewe n'ingano y'inkuru dufite,
tugiye gutangira kubagezaho inkuru nyinshi icyarimwe. Kuri Channel Imirasire TV harajya hatambukaho inkuru ibango ry'ibanga, urukundo nyarukundo, ikiguzi cy'ikinyoma ndetse n'ingororano y'ubwishongozi. Izi nkuru nshya rero ntizigucike, ikiguzi cy'ikinyoma ndetse n'ingororano y'ubwishongozi. Nkubwira ngo usaba ko urimo kumva inkuru, wakanda kuri like, ugatanga n'igitekerezo ku inkuru yumvishe, byagukundira ugakanda no kuri share. Ariko inyuma ya byose, kugira ngo utazagira inkuru n'imwe ubura, ukanda kuri subscribe. Gusa buriye ikihishe inyuma ya byose ni inkunga buduteye natwe, rero tubisabye twinginga. Imana ibahe umugisha, turabakunda cyane.